Najyemo nini? Najyemo ariko w'inshuti. Najyemo w'inshuti. Ibita byanyu sha. Papa, ni byiza musa. Ubu ni byiza. Ni byiza. Ko mwicara mutagiye ku ishuri habaye. Papa, twari kujyayo mu kanya. None habaye iki? Hakoze ubundi papa. Wowe koko kutize suwigurira icupa. None se sha uzaba gutya? Njyewe mfite abana babiri na mama wanyu. Ntabwo mbatunze? Papa natwe tukurusha ubwanwa ariko. Tutarafite ubwanwa butatu. Niko se sha wowe mutoya habaye iki kuki utagiye ku ishuri uzishinge icyo kirara? Papa nibyo mubwira. Yanyaye no ku buriri. Yanyaye no ku buriri. Ndabona hanyara nubwo ari mukuru. Papa nahakuru kurebe ni ikirardo. Yuze ari kunywa n'inzoga. Inzoga iri hehe? Nahaguruke. Arabesha arabesha. Ariko sha mwabana. Nahaguruke papa nahaguruke. Ntabwo nahaguruke arabesha. Nahaguruka ari kunywa inzoga papa do. Arabesha. Njye ntabwo ndi ikirara ahubwo ni ikirara. Reka nze Nanjye mapause nararushye. Nararushye. Njyewe ukena ibyo bintu uko ubizi nabikora papa. Aranywa aranywa. Dore n'uba wa. Mugire vuba muhita mujya ku ishuri aka kanya. Papa dore na anywa n'itabi anywa n'itabi. Ah itabi ryaje. Haguruka haguruka. Ntabwo akira genda ujya kuzana akandi gacupa dore gashizemo shahu. Akira uzane ako kangako dukanye. Nabone nimushaka kuja kwiga muzabyibone. Papa. Noneho natwe reka tugusubire. Papa mundi ni twebwe bana bawe. Ni twebwe bana bawe. Niko sha. Nubundi kwiga muzabyibone. Imfura igenda gasa. Imfura igenda gasa. Tujyane none tujyane no ku kabari. Ariko se ngiye gukura. Imfura igenda gasa nubwo ni ariko papa igitekerezo. Tugirayo inzoga tureke. Inama y'inyamibwa wowe. Urusha ubwenge mukuru wawe. Ndamurusha da. Wowe wera mu rugamba nyine. Nubwo ari ruba ari upfuka gusa. Jewe genda jyane na mukuru wanjye turakuzanira. Sibyo? Namaze nywera yo. Papa ntabwo tuzirimo oya ntabwo tuzirimo. Amafaranga uracyafite? Ndayafite ndayafite. Ngaho mugeze. Sawa. Ngaho papa zamuka turagusanga mu rugo. Sawa bana. Turaje turaje ntabwo dutsinda. Ntabwo dutsinda. Denied. Biteze. Ni byiza. Amakuru sha. Amakuru ni meza. Ariko ko ngukunda wowe. Reka genda. Wallahi. Hera ryari. Harya twawe kwa kangahe? Ntabwo mbyibuka. Ejo hashize ari kwa kangahe? Ejo hashize. Ariko wa gatatu. Yego, amaye na nimero ndazibuka. Tutahane tujyane mu rugo mubwira akantu. Si byose? Mubwira akantu? Yego. Karaba kadahambaye. Wasinze cyane ariko. Ntabwo njye ni nkaho. Cyane Ugutangikiriza. Nzakurinda abahungu banjye gusa. Karameja. Ese ko twavuye bujya mu rugo abandi n'abakobwa bari ngaho. Abakobwa bawe. Mwe nana. Papa have have bamwa papa. Oya oya buretse. Umva sha umva sha. Guhagarara. Kurwana nko kurwana. Garuka garuka. Have have. Kurwana. Ngamubwira ikibazo cyane. Sheri wanjye. Arizo agaciro. Uze kubera umukobwa wawe twahuriye. Muri izo nzoga tuvuye kumugurira. Papa akira. Shyira aho ngaho mu Ntuzongera kuvuga sheri. Tereka hariya. Papa wa. Muterekera aha ngaha ari kumwihorera. Aya cyane. Kaya sheri. Umva we petit. Aya. Ngwino hano. Warakana kumbyara cyane. Uwo muhungu aramuzi sha. Murekere garafurere ari. Oya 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 sha. Kuburana kuburana. Garafurere fasha mwere. Ajya mu gikombe cyaho wowe cyane. Ariko kubyara nabi sha. Jana wowe. Njyewe nabyaye nabi. Wowe utereta umwana wa garafurere wowe. Wowe wizeye.